byari byarageze n'igihe njye mu busambanyi, kandi kuri njye icyifuzo cyanjye cyari cyo gusenya abagabo kuko mvaga nshaka kubasuzugura. Nahoraga mpanganye n'abagabo ntazi impamvu, ku buryo nahoraga nkora ibishoboka byose ngo mbereke ko ntacyo bazi ntashoboye. Abagore bo nabaziraga ntawamenyeraga kandi sinashyiraga hamwe nabo. Iteka uwagiraga icyo anengaho wese namwisobanuragaho bihagije. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Tugiye kubagezaho ikiganiro kivuga ku bikomere umwana ahura nabyo kuva yasamwa kugera ku myaka iri imbere, n'inzira byacamo kugira ngo icyo gikomere gikire. Munyemerere tubanzirize ku isengesho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu, Mwami wanjye kandi Mana yanjye, nakugukoraho numve ko ari wowe ubu muri icyo gihe wambereye impamvu yo kubaho urancungura. Ndagushimira kuba warabaye icyo gihe cy'umwijima ukambera urumuri. Mu gihe Data na Mama bajyaho impaka, mu gihe Mama yibazaga ibyamubayeho n'ingaruka ku mibereho ye, njye icyo gihe nari impari ariko nta kibazo. Umugambi wawe wo kumpa ubuzima warujujwe, ubu ndiho kandi muzima. Nkakwakira ubuzima no kwemera inkuru nziza yaturutse mu ijuru. Mu izina ryawe nemeye kurekura bindemereye umutima byose. Mu izina ry'urukundo rwawe runyishingira kibyeyi, nemeye kubabara byose no kurekura inzira n'intimba nari narabitse. Nakiriye ubuzima kandi ngiye gutanga ubuzima kuko nifitemo ubuzima. Mubyeyi Bikira Mariya, ushyira isano hagati yanjye na Mama na Yezu Kristu Mukiza n'Umucunguzi wanjye, unoze kuvuga izina Papa no kumva isano dufitanye, mbikesha ububasha bwa Data uri mu ijuru. Amina. Nshuti bavandimwe, tugiye guhera ku buhamya bw'umwana wakomeretse akiri mu nda ya nyina, twumve uburyo igikomere gikura n'imyitwarire kidutera. Aratangira ati, mbere yo gushakana kw'ababyeyi banjye, ntabwo umuryango wa Papa wakiriye Mama ku buryo yahabaye ari ukwihambira bigiye kubishya, noneho abyara abakobwa gusa bataciye umuryango. Bakuru banjye babiri bavuka Mama ntibigeze baza kumuhemba kuko bavugaga ko ari ukugusha ishyano. Mama nawe ibyo byamuteye isoni muri rubanda, ndetse afata icyemezo cyo kutajya agira uwasura, yifungira mu rugo. Ubwo nanjye nasomye mu gihe cy'ibibazo bimeze gutyo, nta gushidikanya ko Mama yansamye mu bwigunge kandi yifuzaga kubyara umuhungu. Ngo isengesho rye ryari iringiri, nyagasani, ibyago nagize mbere urabona aho bingejeje mu muryango, none rero ungirire impuhwe mbyara umuhungu. Ababyeyi banjye nifuzaga umukobwa na gato, nyamara njye ndi mu nda ya Mama nari nzi ko ndi umukobwa. Dore ibyaranze ubuzima bwanjye. Mama yambwiye ko navutse biruhanyije cyane kuko bagombye kunkuruza ibyuma. Mvutse ngo muganga yabwiye Mama ati, ese uzi icyo wabyaye? Mama ati, ni umuhungu. Amenye ko ndi umukobwa ngo yararize cyane avuga ati, nyagasani, niba unkunda watumye ahinduka umuhungu. Ubuzima bwanjye bwaranzwe no kubaho mu bwoba no kubura amahoro igihe cyose. Iyo nabaga ngize ikibazo, amaboko yanjye yarakonjaga, amazuru agafunga, numva ntashobora guhumeka. Nabagaho nkorana uburibwe mu ngingo, nanjye ntashobora gusobanura, indwara y'umutwe, y'igifu, mu mavi n'ibindi.
abaganga bose bambwiraga ko mfite indwara ariko bansuzuma ntibazibone bikambabaza. Abantu bakundaga kuvuga ko ndi umunebwe, nakundaga kurandaga, nyamara byaturukaga kuri icyo gikomere cyo kutitabwaho. Nahoraga mpanganye n'abagabo ntazi impamvu, ku buryo nahoraga nkora ibishoboka byose ngo mbereke ko ntacyo bazi ntashoboye. Abagore bo naraziraga ntawamenyeraga kandi sinashyiraga hamwe nabo. Iteka uwagiraga icyo anengaho wese namwisobanuragaho bihagije. Igihe cyose nahoranaga ibisubizo, nahoraga nshaka inenge ku muntu nayibona nkamunegura kandi nayikoranaga ubugome bukabije. Ikindi nahoranaga icyifuzo cyo gutanga amategeko kandi nkumva nifitemo gukandamiza abo turi kumwe. Narangwaga no kubeshya ku buryo bwose kandi nkabikora binyoroheye. Byari byarageze n'igihe njya mu busambanyi kandi kuri njye icyifuzo cyanjye cyari cyo gusenya abagabo kuko mvaga nshaka kubasuzugura. Naje rero gukora urugendo rwo gukizwa kuko byari bigeze aho mporana icyifuzo cyo kwiyahura. Abamperekeje bansaba ko tuganira ku buzima nagize nkiri mu nda ya mama kugira ngo turebere hamwe umuzi ukomokaho imyitwarire yanjye. Nahise ngira ikiniga ntangira kurira ndarebwa umubiri wose, ansaba kuzirikana Zaburi y'ijana na 39 na Isaya 49 ivuga iti: ni wowe waremye ingingo zanjye, umbumba mbumbira mu nda ya mama. Ndashimira ko wandemye ku buryo uhimbye, ibikorwa byawe biratangaje. Nabagaho mfitiye Imana urwango rukomeye ku buryo niyo najyaga mu misa yarangiraga ndimo negura abasaseredoti. Nari naranze umuryango wose wo kwa data ku buryo nta n'umwe muri bo nasuhuzaga. Numvaga nziga nkaminuza kugira ngo mbasuzugure. Papa yarapfuye ariko numvaga nabyo bitarankuzeho cyane kuko mu rugo nari narabaye nk'umugabo wa mama. Nitaga kuri byose nkumva ntacyo azamburana, ndetse n'abakozi ninjye wabategekaga. Nabaye umunyeshuri mfite n'akazi, ariko aho nabaga ndi hose abantu barantinyaga ntazi impamvu. Ubundi nahoranaga ibibazo n'abantu ku buryo nta muntu n'umwe w'indahemuka nabonaga. Inshuti zo nazongeraga kure ku buryo kuri njye sinari nzi icyo ari cyo gukunda cyangwa gukundwa. Muri make ijambo umunezero ryari inzozi. Ni mu bikomere bye tuvoma gukizwa. Isaya 53 umutwe wa 5. Mu guherekezwa nagiye nkira buhoro buhoro, numva ndikunze ndiyakira nakira ukuremwa kwanjye. Icyantangaje kurushaho ni ukuntu Yezu yambohoye ku kinyoma, ngenda nkunda ukuri ubusinkibeshya. Nafashijwe cyane n'ikoraniro ry'abasenga, niga gusingiza Imana no kubaho mu ijambo ryayo. Isakaramentu rya penitensiyeri ryambereye radiyografi. Ubundi nari nzi ko nta cyaha ngira kandi ari njye wari isoko. Umbaho mpabwa amasakaramentu cyane cyane ukaristiya na penitensiya, numva nishimye nezerewe, ndetse ubu nabwo buhamya nditegura no gushyingirwa kuko nyagasani yankijije ibyankiraga isoni mu bandi. Mureke turebere hamwe ibikomere by'umutima umwana ashobora kugira n'inzira twacamo kugira ngo ibyo bikomere bikire. Nk'uko tumaze kubyumva, uyu mwana yakomerekeye mu nda ya nyina, aho nyina yari yagize ibibazo byo kubyara igitsina kimwe. Mu buzima bwa muntu kuva gisamwa abyarwa anakura, buhura n'imyitwarire y'abandi bahura. Abo ni nyina umubyara, ese umubyara, abavandimwe bavukana, abanyamuryango, inshuti cyangwa abaturanyi. Iyo myitwarire yubaka kamere muntu. Iyo ari myiza yubaka umuntu nawe akagira imyifatire myiza. Iyo myitwarire y'abo twabonye haruguru iyo ari mibi isenya kamere muntu, ugasanga umuntu arahakomerekeye. Niho dukura ijambo igikomere cy'umutima. Rimwe na rimwe nk'uko Gerard Ruvunabagabo abivuga mu gitabo yanditse cyitwa Gukizwa ibikomere,
ubuzima Imana yaduhaye tufata uko tubonye tukabutanga nabi kuko umuntu atanga uko ari kandi ngo uticaniye ntarahurira undi uburyo umwana asamye imibereho ya nyina igihe amutwite ibyo byose bimugiraho ingaruka zishobora kuba nziza cyangwa mbi bitewe n'uko iyo mibereho ya nyina yabaye myiza cyangwa mibi umwana kuva agisamwa akeneye gukundwa kwishimirwa kwakirwa neza gushimishwa kugirirwa impuhwe n'icyubahiro mbese akeneye ubuzima nyamara kenshi usanga ku munsi we wa mbere wo kubaho mu nda ya nyina umwana avutswa ubwo buzima kuko ibyo tumaze kuvuga bitabayeho ibyo ni ibyo twavugaga byo gushimishwa byo gukundwa byo kugirirwa impuhwe byo kugirirwa icyubahiro iyo bitabayeho usanga umwana ahakomerekera igikomere rero ni uburyo umuntu rimwe na rimwe abaho atabizi ubwo buryo bagenda bukibuka mu bwonko bukazirika umuntu ahantu ntaharenge igihe cyose mu mateka yawe ubundi iki gikomere kikigaragaza mu myifatire idatunganye umuntu agirana n'abandi ibikomere byinshi bishingiye ku rukundo urukundo rutabonetse urukundo rudafite umurongo urukundo rwishushanya igikorwa cyo kwirema kw'igikomere mu buzima bwa muntu kiba kuva ku munsi wa mbere agisamwa kugera ku myaka icumi nyuma y'imyaka icumi cyangwa cumi n'ibiri hagati aho imyaka icumi na cumi n'ibiri umuntu atangira kugira imyitwarire iva ku gikomere yahuye nacyo abantu twese uko turi burya turakomeretse ariko dukomeretse mu buryo butandukanye iyo tubashije rero kumenya isoko cyangwa inkomoko y'imyitwarire itari myiza tugira ubwo tumenya igikomere dufite tuba turi mu nzira zo gukira icyo gikomere turebere hamwe ibikomere nyamukuru bimunga ubuzima bwa muntu mbere yo kureba ibikomere tumenye yuko buri gikomere tugira kigira inkomoko kikaturemamo imyumvire yacyo ndetse kikatugira uko tutari hari n'imyitwarire navuga myiza tugira kugira ngo icyo gikomere cye kuturemerera icya mbere mu bikomere navuga ni igikomere cyo kwangwa iki gikomere kirema kuva ku munsi wa mbere w'isamwa ry'umwana kugeza avutse aha ngaha ni wa munsi wa mbere umubyeyi asamaho inda ye niba asamye inda afite ibibazo ibyo bibazo bizabana n'umwana mu nda usange abivukanye mu gitabo cyanditswe na Gerard harimo impamvu zitandukanye zituruka mu kutakira isamwa ry'umwana harimo nk'isamwa ritateguwe n'ababyeyi ugasanga baratunguwe batari babiteguye bakennye se barumvije ko bagomba kubyara abana umubare uyu n'uyu bakaba barasamye batari babiteguye hakabaho umuntu ufatwa ku ngufu agasamwa kuba utarakunze umuntu akaza akagufata ku ngufu ukagira gutyo ugasama n'umwana ntabwo byoroshye kwakira uwo mwana hariho n'abantu basama bagashaka kuvanamo abana abo bana bakanga inda zikanga kuvamo cyangwa se umuntu mu gihe yasamye ugasanga arahangayitse arakennye afite ibibazo n'umugabo afitanye ibibazo n'umuryango cyangwa se afite ubwoba bukabije bitewe n'aho ari icyo gihe ubwo bwoba nabwo bwinjira mu mwana cyangwa se ugasanga umukobwa aratwite adafite umugabo nabyo kuko umukobwa agira ubwoba agira isoni agira ikimwaro nabyo bigira ingaruka ku mwana umwana rero basamye batamushaka akura nabi kuko aba yarinjiwemo no kutifuzwa bigatuma nawe atishimira kubaho bityo mu buzima bwe akajya yifuza urupfu usanga ari wa mwana uhora yibona nabi yibaza ikibi gituma adakundwa ahorana ubwoba kandi abatuyemo no guhora yicira urubanza akenshi ahunga inshingano mu buzima bwe aha ngaha ni hahandi uzasanga umwana bamutora mu kagurupe bati wowe uratubera umuyobozi ati reka data njye ntabwo nawe umuyobozi
akenshi aha umwana yishakira ubuhungiro cyangwa se umuntu yamaze gukura akaba yakwihangira nk'imirimo cyangwa se abenshi b'abanyabukorikori kuko atinya abantu akaba abona nta wamwakira usanga nta bantu yumvikana nabo igihe cyose yishakira utwo yikorera tutari kumwe n'abandi bantu igikomere cyo gutabwa igikomere cya kabiri igikomere cyo gutabwa kirema hagati yo kuvuka n'imyaka itatu iyo umwana avutse umuntu wa mbere akenera kugirana isano cyangwa se imishyikirano nawe ni nyina umubyara ariko kandi hari igihe bidakunda hari n'igihe umwana avuka agasanga nyina ararwaye cyangwa se nyina agahita apfa ibyo byishimo aba yifuza byo gushyikirana na wa muntu babanye kuva agisamwa ntabigire habaho n'igihe umubyeyi arwaye indwara yo kwanduza bakaba bamutandukanya n'umwana umwana ntagire bya byishimo byo kubana na nyina muri iyo minsi ye ya mbere yo kuvuka cyangwa se mu minsi ikurikiyeho hariho n'igihe usanga nyina akurikije umwana we hakiri kare ku buryo bita kuri wa mwana mutoya uwo wakurikiwe ntabashe kwitabwaho icyo gihe umwana abyitiranya no kumuta nubwo nyina nta ruhare aba abifitemo ariko kandi hakabaho n'abandi babyeyi bihakana abana cyangwa se bakabajugunya ku bushake ingaruka cyangwa igikomere ni uko umwana ashobora kubaho yanga ubuzima kubaho mu bwigunge kutagira imikurire myiza haba ku mubiri ndetse no mu mitekerereze kutagira urukundo ruhamye guhora yiyenza cyangwa agahora ashakisha kubaho agura urukundo abantu bahuye n'iki gikomere usanga ari abantu basetsa cyane bakunda abandi mbese ibyishimo byabo bya mbere ni uko aba afite imibanire myiza n'abandi bamukikije iyo abana n'abantu batumvikana ni urupfu rwongera kuvuka muri we agerageza rero kubasetsa akagerageza kubafata neza ku buryo ahura n'abantu ahora ari kumwe n'abantu igikomere cya gatatu ni igikomere cyo gupfobwa iki gikomere kirema umwana afite amezi umunani ku mezi umunani umwana aba atangiye kwigenga ni ukuvuga ngo watangiye kuba yabasha kugendera ku bintu umwana aba atangiye kuba yakwifatira akayiko akitamika umwana aba ashobora kuba yamena amazi agafata ikintu agahanagura mu buryo bwe aha rero hari igihe umubyeyi akurikije ukuntu ashaka ko umwana agira isuku cyangwa ko umwana agendera ahantu hatanduye amubuza iyo amubujije rero ubwo burenganzira bwe agashyiraho igitsure biviramo umwana igikomere cyane cyane rero iyo afite nyina umuhora iruhande amwereka aho agendera uko agomba kugenda ibyo agomba gukora umwana akabura amajya n'amazi ntakore icyo ashaka cyangwa atekereza igikomere rero kiva muri ubwo buzima bwo kubuzwa gupfobwa ni igikomere cyo kutagira isuku muri we usanga abantu nk'aba ari ibifura ari babandi baganira n'abandi abandi baba bari kubaganiriza babateraho inzenya bakarakara bizamuviramo kandi uwo mwana kugira isoni atari isoni z'ubwitonzi ahubwo ari igikomere usanga abantu nk'aba bitangira abandi mu buzima bwabo bakita cyane ku bibazo by'abandi kugira ngo cya gikomere bafite cyo gupfobwa iyo yitaye ku bandi bakita ku buzima bwabo yihisha muri cya gikomere ku buryo babona ko abitayeho kuba bavuga bati uyu muntu ntashoboye iki ntibikunde kuko aba yakoze uko ashoboye akakwereka icyiza kimurimo inshuti bavandimwe nk'uko tumaze kubyumva twumvishije ibikomere tugira kuva twasamwa mu buzima bwacu kadusoreze ku isengesho nyagasani mana wandemye ni wowe wagize uti ndi imana y'abazima imana ya Aburahamu imana ya Isaki imana ya Yakobo ndashaka kubivuga nanjye mbisubiramo nti uri imana yanjye mpa kuba njyewe ushyire ubuzima bwanjye ku murongo kuko igihe undema wari umfiteho umugambi nyagasani nakiriye ko uba umugenga wanjye
kandi ngusezeranyije kugendana nawe. Ndekuye gahunda yose nari narishyiriyeho n'iyo nashyizwemo n'amateka. Mvugurura wese, ungire mushya nk'umwana w'ikinege ukwizihira. Ngwino muri njye unyigishe uko mbanira umuvandimwe wanjye ku buryo utanyuranyije no gushaka kwawe, kandi kwakira amateka yanjye nk'impano n'umugisha. Amina.